Iyi video yateguwe na USAID somumenye na REB babitewemo inkunga na USAID. Igenewe mwebwe abarimu mwigisha ikinyarwanda mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. No kuvuga mu mwaka wa mbere, umwaka wa kabiri n'umwaka wa gatatu. Igamije kubereka neza uko mutegura isuzuma ryitwa REGRA, uko murikoresha abanyeshuri n'icyo mukoresha ibivuye muri iryo suzuma. Iyi video irabagezaho ku buryo burambuye ibyiciro bitatu bya REGRA kandi iranerekana uruhare rwanyu abarimu muri buri cyiciro kigize iri suzuma. Mu mahugurwa mwahawe imbonankubone, mwabonye imiterere y'iri suzuma ryitwa REGRA n'uko rikoreshwa mu ishuri. Iyi video irabagezaho ibisobanuro by'inyongera ku kuntu inama za REGRA zitegurwa, ibizivugirwamo ndetse n'ibizivamo, amabwiriza agenga uko batanga iri suzuma ryaba irya rusange ku banyeshuri bose ndetse n'iry'umunyeshuri ku giti cye, uko bakosora kubika amakuru yavuye mu isuzuma no kuyakoresha ku ishuri hagamijwe kuzamura ireme ry'uburezi. REGRA ikorwa mu byiciro bitatu. Icyiciro cya mbere kigizwe n'inama ibanziriza isuzuma. Icyiciro cya kabiri gikubiyemo isuzuma n'ikosora. Icyiciro cya gatatu ari nacyo cya nyuma kirangwa n'inama ya nyuma y'isuzuma ifatirwamo ingamba zo kuzanonosora ibyakozwe no gufasha abanyeshuri bataramenya gusoma ku rugero fatizo. Reka turebere hamwe ibisobanuro birambuye bya buri cyiciro. Inama ibanziriza isuzuma ikorwa nibura umunsi umwe cyangwa se iminsi ibiri mbere y'uko REGRA nyirizina ikorwa. Iyi nama iyoborwa n'umuyobozi w'ishuri nk'umwunganizi mu myigishirize mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Yitabirwa n'abarimu bigisha ikinyarwanda muri icyo cyiciro. Ikindi kandi biba bishoboka ko umugenzuzi w'uburezi muri uwo murenge ishuri riherereyemo nawe yitabiriye inama ibanziriza isuzuma nk'umwunganizi wo ku rwego rw'umurenge. Mu gihe uyu muyobozi ari muri iyo nama, ashobora gutanga ibitekerezo by'ubujyanama abona bikwiriye ngo REGRA igende neza kurushaho kuri icyo kigo cy'ishuri. Inama itegura isuzuma tuzaha abanyeshuri, isuzuma rya REGRA. REGRA ngira ngo twarayihuguriwe, turanayisobanukirwa. Intego rero y'iryo suzuma turayibukiranya yuko ari ngombwa ko dukwiye kumenya abana bazi gusoma neza no kwandika ururimi rw'Ikinyarwanda mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza, ndetse n'abafite intege nkeya kugira ngo nabo bagenerwe ubufasha. Dukomeje ndagira ngo twibukiranye isuzuma rizakorwa, kandi tunifuza yuko amakuru yava muri iryo suzuma yaba ari ukuri, hanyuma dufate n'ingamba zo kuriba abana tubona bagifite intege nkeya. Mu gihe hakorwa inama ibanziriza isuzuma, abarimu bigisha ikinyarwanda mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza bagomba gusobanukirwa neza uko bagiye gutanga REGRA. Gutanga imibare y'abanyeshuri bitezweho kubona amanota ari ku rwego rukwiriye mu isuzuma ryo gusoma udategwa. Gutanga imibare y'abanyeshuri bitezeho ko bazabona zeru mu isuzuma ryo gusoma udategwa. Gutegura urutonde rw'imbogamizi bateganya guhura nazo mu gihe cy'isuzuma. Kuganira uburyo bushoboka izo mbogamizi zagaragajwe zazakemurwamo. Imbogamizi ubona zihari cyane nuko nko mu myaka ya mbere ngiye nivuge mu mwaka wa mbere mfite abana groupe ebyiri, matsinda abiri, abana 111. Kugira ngo bakorere isuzuma nk'iri ngiri n'umwana umwe ku mwihariko cyane nko gusoma, igihe gishobora kutubana giteya uretse ko iri suzuma turikora mu minsi ibiri. Groupe imwe ndigize n'abana 50 na bangahe kubona aho bashyira igihe urimo wita kuri wa wundi uri kubaza, nabwo ni ikindi igisubizo nakibona nifashishije abandi barimo dukorana. Aba nasaba umwe
wenda utari kwigisha uwo mwanya akaba asigaranye babandi abataje kubazwa. Uyoboye iyi nama ari we mwunganizi abaza ikibazo kimwe noneho agatanga kanya ko kuganira kuri icyo kibazo. Hanyuma akabaza ikindi kibazo bityo bityo kugeza ibibazo byose biganiriweho. Ni byiza cyane ko abarimu mwese muhura n'umuyobozi w'ishuri mbere gato y'ukoregra itangira. Ibi mubikora mu rwego rwo kugenzura ko abanyeshuri bamenyeshejwe kwisuzuma rihari bityo ntihazagira ubura cyangwa ngo akererwe. Kugenzura ko amashuri yateguwe neza kandi ko afite isuku ihagije bigendanye n'uburyo isuzuma rizakorwamo. Gukemura ikibazo icyo ari cyo cyose kijyanye no gukusanya ibikenewe byose ngo isuzuma ribeho kandi rigende neza. Kugenzura ko impapuro z'ibibazo bizatangwa muri regla zihari kandi ko zihagije. Mwabibona? Njye rero umuntu mwanya nanjye ndi umunyeshuri sibyo? Mwarimu arambwiye ngo ni nshyira akaziga ku mugemo ra ngo iki ra rero nakwitegereza nkabona ni iyingiyi akaziga gashyiraho neza nta hantu nsize nta nyuguti nsize noneho ndashaka umunyeshuri uza akanyereka ahari bushyire mwarimu aravuze ngo shyira akaziga ku mugemo yo Orestina byiza cyane isuzuma rikorewe mu ishuri ku banyeshuri bose ni uburyo bwihuse bwo gusuzuma urugero abanyeshuri bagezeho mu gusobanukirwa iby'ibanze bigaragaza ubushobozi bwo gusoma no kwandika birimo kumenya inyuguti ingombajwi ibihekane n'amagambo mu gihe bivuzwe n'umwarimu wabo kumvwa cya gatanu koshwa koshwa iri suzuma rikorewe mu ishuri ku banyeshuri bose niryo rikorwa ku munsi wa mbere wa regla mu gihe cy'isuzuma rikorewe mu ishuri ku banyeshuri bose abarimu bose bo mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza bagomba kuba bafite ibibazo by'isuzuma n'amabwiriza y'uburyo regla rikorwamo mu gihe bishoboka kuba bafite amakaramu bashobora gutiza abanyeshuri batayafite igihe bibaye ngombwa bagomba kandi guharanira ko isuzuma ritangirira igihe ko abanyeshuri bicazwa neza ku ntebe nibura baba benshi ntibarenge batatu ku ntebe imwe gukora ku buryo bidashoboka ko abanyeshuri bakoperana nimufata akanya ko kwisubiza iki kibazo kuki wowe n'abanyeshuri bawe mugomba kwirinda uburyo ubwo ari bwo bwose bwo gukopera mu gihe isuzuma ririmo gukorwa abarimu bagomba gusuzuma ko abanyeshuri bose banditse amazina yabo ku mpapuro z'isuzuma mbere y'uko isuzuma ritangira gusobanurira abanyeshuri amabwiriza y'uko isuzuma rigiye gukorwa kwandika isuzuma ku kibaho gusuzuma ko abanyeshuri bose bafite impapuro zo gukoreraho bakuye mu makayi yabo mu gusobanurira abanyeshuri uko regla ikorwa hatangwa ingero ebyiri z'ibisubizo kuri buri suzuma kandi ibingibi bigomba gukorwa mbere y'uko buri suzuma ritangira mwese muri kureba hano ngiye kuzengurutsa akaziga kumugemo so ngiye kuzengurutsa mwitegereze akaziga kumugemo so mwitegereze uko mbigenza kuzengurutsa akaziga kumugemo so mwabonye uko nabikoze
Ninsoma ijambo wowe urareba aho riri nurangiza uzunyandikire urandika nimero y'ikibazo wandike n'inyuguti iryo jambo ririho wandukure n'iryo jambo tugiye gukora urugero rwa kabiri ninde waza akanyereka ijambo inyuro ijambo inyuro umuntu waza akarinyereka kandika n'inyuguti yaryo hariya ninde waza akarinyereka Kevine Kevine twereke ijambo inyuro erekana inyuguti yaryo aha mwabibonye twandikira hari ikintu uri bubigenze cya kabiri Nibyo? Yego rwose nibyo. Twese niba ari cya kabiri urandukurisha nimero y'ikibazo, wandukura inyuguti, wandukure n'iryo jambo namaze kugira gute kubasomera. Mu gihe abarimu batanga ingero bagomba gusobanura ibisabwa mu gusubiza ikibazo. Gusaba umunyeshuri ubishaka kujya ku kibaho hanyuma agashyira mu kaziga igisubizo cy'ukuri. Gushimira uyu munyeshuri mu gukomereza ku rugero rukurikiyeho niba yabikoze neza. Hanyuma umwarimu akongera akabigenza atyo no ku rugero rukurikiraho. Mu gihe uyu munyeshuri yabikoze nabi, umwarimu agomba gusaba undi munyeshuri ubishaka kuza ku kibaho hanyuma agashyira mu kaziga igisubizo cy'ukuri. Ibi ngibi bigomba gusubirwamo kugeza igihe igisubizo cy'ukuri gishyiriwe mu kaziga. Ikindi kandi umwarimu w'ubwe ashobora kwereka abanyeshuri uko bashyira mu kaziga igisubizo cy'ukuri muri iki gihe cyo gutanga ingero. Nimufata akanya ko kwisubiza iki kibazo. Ni ubuhe buryo umwarimu akoresha mu gutanga ingero? Igihe umwarimu amaze kwizera neza ko abanyeshuri bazi icyo basabwa gukora, agomba kwerekana amagambo, inyuguti cyangwa se ibihekane bine biri ku kibaho bigize ikibazo cya mbere. Agomba kuvuga ijambo ry'ukuri. Hanyuma agomba kurisubiramo inshuro nkeya. Igihe abanyeshuri barangije gushyira mu tuziga ibisubizo byabo, umwarimu ajya ku kindi kibazo bityo bityo kugeza igihe ibibazo byose bisubirijwe. Mwabonye uko nabikoze? Yego! Hano murahabona hari amagambo. Amagambo. Ndashaka umunyeshuri. Etonde. Ujya kuzengurutsa akaziga ku ijambo ikawa. Oya? Agatoki hejuru. Umugisha. Jambo ikawa zengurutsa. Yabikoze? Yego! Yabikoze byiza cyane. Nyandikira inyuguti ibanziriza ijambo ingando. Noneho byumvise ndashaka umwanza kukimoreka. Abandi mukurikire rero yuko mwumvise neza. Ari kanyerera kabiri, cya kabiri, na za nimero bazishaka, sibyo? Iri suzuma rya Allegra mu bice byombi uko ari bibiri ku munsi wa mbere rigomba gukorwa mu gihe kitageze ku minota 40 y'isomo risanzwe. Ku munsi wa kabiri wa Allegra
abanyeshuri bose bakora isuzuma ryo gusoma udategwa. Naho kumva umwandiko byo bikorwa n'abanyeshuri bose ukuyemo abo mu mwaka wa mbere kandi mu gihembwe cya mbere gusa. Abangaba kuko urwego rwabo rwo kumenya gusoma udategwa no kumva umwandiko ruba rukiri hasi, bo bakora isuzuma rigendereye kureba umubare w'amagambo babasha gusoma badategwa hatitawe ku gihe bakoresha bayasoma. Nimvuga ngo tangira uratangira, nimvuga ngo hagarika nawe urahagarika, nugera ku ijambo ntumenye kurisoma ukabona nturize wikomereze ntacyo bitwaye, sibyo? Hanyuma uratangira gusoma ariko nguhaye ikimenye ikimenyetso, shyira urutoki ku nyuguti ya mbere ibanza. Aha, kwihita ngaho tangira. Akanuma kamuna na munana yagiye mu rutoki yiruka abona akagi. Igihe cy'isuzuma ryo gusoma udategwa no kumva umwandiko, abarimu bagomba kwicara ku buryo bumva abanyeshuri neza, gukora ku buryo umunyeshuri aba atekanye kandi atarogowa n'urusaku cyangwa abandi banyeshuri, kubara umunota wa mbere no kwandika umubare w'amagambo umunyeshuri asomye neza muri uwo munota, kwandika umubare wose w'amagambo umunyeshuri yasomye, kureka umunyeshuri akarangiza gusoma inkuru hanyuma umwarimu akabona kubaza ibibazo, gusubiramo buri kibazo cyo kumva umwandiko inshuro ebyiri, kwandika umubare w'ibisubizo byiza umunyeshuri yatanze ukoresheje uburyo bumwe nk'ubwakoreshejwe mu isuzuma ryo mu matsinda. Igisubizo cyiza kimwe kikabarirwa amanota 20%, bityo bityo kugera ku 100%, nk'uko tuza kubibona mu gihe cyo kwerekana uko ikosora rikorwa. Nimufata akanya ko kwisubiza iki kibazo. Reba ku mashusho uko umwarimu n'umunyeshuri bicaye. Bari hehe? Ese urabona biboneye? Ese umwarimu ashobora kumva neza umunyeshuri yasoma? Ese hari icyo umwarimu yakora kugira ngo anononsore uburyo bw'imyicarire? Abanyeshuri bakimara gukora isuzuma bakorera mu ishuri bose hamwe, umwarimu agomba gukusanya impapuro bakoreyeho maze akazikosora. Abarimu bagomba guhita bakosora isuzuma rikirangira. Ibi ngibi bituma bitwara igihe gito. Bashobora gukosora nk'itsinda cyangwa se bagakosora buri mwarimu ku giti cye mu ishuri rye. Abarimu bakimara gukosora bagomba kwandika amanota y'umunyeshuri ku rupapuro rushyirwaho amanota, bagakora ku buryo buri suzuma irikorwa mu ishuri abanyeshuri bose bari kumwe n'irikorwa na buri munyeshuri ku giti cye rihabwa amanota ukwaryo, kandi buri manota akaba yanditswe neza nk'uko akurikirana. Abarimu bagomba gukora ku buryo mu gice cya mbere cyo gusoma ingombajwi, ibihekane, amagambo cyangwa interuro, amanota abarwa hashingiwe ku kuba buri suzuma riri ku manota 100. Bityo niba umunyeshuri asubije neza ikibazo kimwe muri 5 ahabwa amanota 20%. Niba yakozemo ibibazo 2 ahabwa amanota 40%, gutyo gutyo. Nimufata akanya ko kwisubiza iki kibazo. Niba umunyeshuri asubije neza ibibazo 4 ubwo umuha amanota angahe? Niba se asubije neza ibibazo byose uko ari 5 uzamuha amanota angahe? Suzuma ko mu gice cya kabiri cy'isuzuma aho abanyeshuri bakora icyandikwa, buri jambo mu magambo 5 umunyeshuri yaryanditse ukwaryo kandi ko yaryanditse neza. Ijambo ryanditse neza rihabwa amanota 20% ku banyeshuri bo mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza bonyine.
Ariko niba abanyeshuri urimo gukosora biga mu mwaka wa kabiri cyangwa se umwaka wa gatatu w'amashuri abanza, suzuma ko mu gice cya kabiri cy'isuzuma aho abanyeshuri bakora icyandikwa buri jambo mu magambo icumi umunyeshuri yaryanditse ukwaryo kandi ko yaryanditse neza. Ijambo ryanditse neza rihabwa amanota icumi ku ijana kuri abo banyeshuri bo mu mwaka wa kabiri n'uwa gatatu. Nimufate akanya ko kwisubiza iki kibazo. Niba umunyeshuri wiga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza yanditse neza amagambo abiri, umuha amanota angahe? Niba umunyeshuri wo mu mwaka wa kabiri cyangwa wa gatatu w'amashuri abanza asubije neza amagambo yose uko ari icumi, uzamuha amanota angahe? Amakuru yose yagaragajwe na Regra agomba kwandikwa ku izina rya buri munyeshuri, hagaragazwa abafite intege nke ndetse naho bazifite, kugira ngo aya makuru azafashe mu kubategurira gahunda nzamura bushobozi yo gusoma no kwandika Ikinyarwanda. Nyuma yo guha amanota abanyeshuri bose, abarimu bagomba gusaba umuyobozi w'ishuri urupapuro rwifashishwa mu gutanga amanota. Kwandika bitonze amanota y'abanyeshuri n'amazina yabo mu rwego rwo kwirinda amakosa. Gusuzuma ku mpande zombi niba amanota y'umunyeshuri ku mpapuro yakoreyeho isuzuma ahuye n'ari ku rupapuro rwagenewe kuzuzwamo amanota. Gusuzuma neza niba umunsi wa mbere n'umunsi wa kabiri yombi ifite umubare ungana w'abanyeshuri bakoze isuzuma. Kandi niba mu giteranyo cyose bitangana, umwarimu akongera agasuzuma neza niba ibyo yanditse ari byo koko. Gushyikiriza umuyobozi w'ikigo cy'ishuri urupapuro rw'amanota rwujujwe neza. Kubika neza impapuro z'abanyeshuri batangiyeho amanota, kuko ziba zikenewe mu kumenya no gufasha abanyeshuri bacumbagira mu ishuri ngo bafashwe. Nimufate akanya ko kwisubiza iki kibazo. Kubera iki abarimu bo mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza bagomba kubika neza impapuro batangiyeho amanota muri Regra? Nyuma y'uko abarimu batanze amanota kuri buri suzuma ryose ryakozwe kandi bamaze gushyikiriza amanota umuyobozi w'ishuri, umuyobozi w'ishuri atumiza inama y'abarimu bigisha Ikinyarwanda mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Iyi niyo nama ikorwa nyuma y'isuzuma. Kwa kundi twabivuze bwa mbere tubyiteze, ese bihuha birahwanye, biri hasi cyangwa biri hejuru? Ikindi ni ukubaza buri mwarimu, natwe nk'abayobozi bishobora kukibaza, ni ukubera iki ibyo twari twiteze binyuranye n'ibyavuye mu isuzuma? Ubwo ni imbogamizi. Noneho hari abanyeshuri twari twiteze, hari igihe bazamutse cyangwa bakamanuka. Turareba impamvu bazamutse n'impamvu bamanutse. Muri iyi nama ikorwa nyuma y'isuzuma, ibyo abarimu baba bitezweho ni ibi bikurikira. Kuvuga muri make uko Regra yagenze mu ishuri ryawe, kwibutsa ibyo wari witeze ko bizava mu isuzuma byari byavugiwe mu nama ya mbere y'isuzuma, no kubigereranya noneho n'ibyavuye mu isuzuma nyirizina. Kugaragaza icyo uteganya gukora ku mbogamizi wagaragaje zijyanye n'ibyavuye mu isuzuma. Gukora urutonde rw'ibintu ushobora kunononsora mu ishuri igihe uzakora Regra y'ubutaha. Gutegura gahunda y'ibikorwa byo gufasha abanyeshuri batazi gusoma mu ishuri ryawe. Regra yateguwe na USAID Somumenye ku bufatanye na REB babitewemo inkunga na USAID. Ni isuzuma rigaragaza urwego buri munyeshuri wiga mu mwaka wa mbere, uwa kabiri n'uwa gatatu w'amashuri abanza agezeho mu kumenya gusoma Ikinyarwanda adategwa. Abanyeshuri bagaragajwe na Regra ko bari munsi y'igipimo gikwiriye cyo gusoma Ikinyarwanda badategwa, bategurirwa gahunda nzamura bushobozi kugira ngo bagere kuri icyo gipimo gikwiriye cyagenewe umwaka w'amashuri bigamo kandi cyemewe ku rwego rw'igihugu.